Kiroso Filime TV. Abakunzi ba Kiroso Filime TV, tuba twongeye kugaruka kuri kamera, kuri mikoro kumwe nanjye Sandrine nk'ibisanzwe. Turi kumwe n'abatumirwa bacu murabamenyereye kuri kamera za Kiroso Filime TV, bari ku cyangwe, barasa neza cyane ku mashanete, ku masaha, ku bintu byo kwegekaho, muri kubabona barasa neza cyane. Reka Mwegekaho se. dutangire. Mutandunguruka omwe ndabazi. Reka dutangire n'uyu nguyu atwibwira, turakwakiriye. Mwanyakiriye siko nakira munyakiriza. Turakwakiriye kuri kamera za Kiroso Filime TV. Munyakirije iki se? Mfite ubusambo bwinshi. Banza wibwire abadukurikiye, ibindi nabyo urabibona. Akize Fura Joseph. Irindi. Izina rizwi cyane dore hejuru. Hehe? Ni kaka hejuru. Hejuru. Dore. Nabonye kaka hejuru rero muramuzi cyane, abasobanuzi bakunda kumuvuga, mumaze kumumenyera. Reka dukurikizeho n'undi hirya yatwibwira. Yewe, nk'uko bisanzwe ndi umukiriya wanyu mu Kiroso. Yagize ngo ni umukiriya wazo. Umukiriya wabo. Ni umukiriya wazo. Nagira ngo rero tubakire, tuganire, tujye mu kiganiro gitoya kugira ngo abadukurikiye babashe kubamenya, babashe kuko bashize iminsi batababona. Ndagira ngo mpere kuri ubu twegeranye atubwira ese ndagira ngo ntangire nkubaza ku bijyanye n'akazi kawe ukora. Akazi kawe ukora, wenda hari abatakazi bakubona gutyo nk'umuhitinzi uri guhitinga, ariko batazi ngo ese uyu musore kaka hejuru bisobanura iki? Kaka hejuru cyise kaka hejuru, muri make kaka hejuru ni muntu ki? Dore hejuru se baze ntimubibona, ariko namwe abanyamakuru murabaza ngo iyo bavuze ngo hejuru hejuru, dore. Mu kirere. Dore si hejuru se nyine? Hejuru mu kirere. Oya, kaka nakinaga umupira, niho nakuye ako kazina, ariko nararikundaga birangira nyine ndikomeje, naje kongeraho hejuru bitewe n'impamvu, dore. Kaka hejuru mu buzima busanzwe akora akahe kazi? Nimba tutakwinjiye mu buzima, nta kintu dutwaye, watubwira akazi ukora kugira ngo n'abakunzi be cyangwa abafana bavuge ati turafana umuntu uyu n'uyu akora akazi aka n'aka, kuko abenshi ntabwo baba bazi ngo akazi gakora ka buri munsi kadutunze ni akahe, bitewe n'icyango uhagaze. Wa mugani wa mu gice cya miliyoni ushaka kuba ukora akazi gakaze, turagira ngo utubwire muri make akazi ukora ni akahe mu buzima busanzwe. Akazi nkora? Yego. Sindi umukinnyi wa filime se, nimubizi? Eka. Sinkina filime se? Reba n'ubundi iyi filime y'ejo bundi twakinnye, iri hit bya tari. Ni iyihe filime uheruka gukinamo iri hanze cyangwa se iri guhitinga cyane, ngo abakunzi bawe bagire ute banajya no kuyireba kuri channel runaka? Ni iyihe filime uri kujyamo muri iyi minsi cyane? Iyi bayita isi y'ubu. Isi yo? Isi y'ubu. Ukinamo ufite nk'iyihe role? Ushobora gukina wenda ukundana n'umukobwa cyangwa se ugakina uri Mani, nta bintu by'inkundo ngira. Reka, nakinnye ndi umuzamu, ahubwo bashaka kungusha mu rukundo, ariko njye nta bintu by'inkundo ngira. Reka. Ahubwo abantu bashaka abazamu babe bareba ko kaka hari. Ahubwo ukeneye Wongera umuzamu. umushahara. Cyangwa ntabwo Ahubwo ushaka umuzamu nijye wampamagara nkaza kukurinda igipangu cyangwa se n'iyo modoka. Umuzamu Sibyo? wifunga gutya n'aya madiripu, nubwo Uri mbaciye mu kubibona? ijambo, Erega aya madiripu abazamu meza cyane abaho. Abazamu baratandukanye Aho reka. ushobora kuba uri umuzamu wenda nko Arimo aratubeshya. Umuzamu wo mu mujyi nyine, wenda nka wo kwa Rubangura, wenda tuba ariko tubivuga. Ariko yaba ari umuzamu. Ntabwo nigeze mvuga umuzamu uwo ari we se ahantu akora, ariko ndi umuzamu. Reka tubyemere. Ni umuzamu wa Ariko niba uri umuzamu mwiza. Umuzamu w'amafaranga. Wo hejuru. Oya, Wagira ngo gahunda dore ni gutya. Oya, yenda mu buzima busanzwe wambajije akazi nkora. Nkora muri Tu Art Entertainment, uvuga ngo ni kampani irimo abasitari benshi, hari abari abakinnyi ba filimi, hari aba bakina komedi, hari aba basobanura ba filimi. Ahubwo siniya ku ifarashi ubu niwe musobanuzi wa mbere noneho uri hit. Siniya. Ni inshuti yawe? Ese oya, ntabwo ari inshuti, ahubwo jyewe nuko mba mbona ari wa muntu uri hit ubu ngubu ari mu kazi. Siniya Siniya ku nayo ifarashi rwose Aba kabisa. baramutwikiye. Oya, si ukumutwikira, siniya ari mu kazi. Ni ukuri pe, siniya ari mu kazi, ubu niwe musobanuzi ubu ngubu uri hit. Ubwo nawe ahari yubahwe kandi abyumve. Ahubwo siniya, umva dore hejuru hejuru. Kiroso. Ariko nanjye ntunganire siniya, nanjye amafilime y'ubundi ntabonye filime ya siniya, siniya yasobanuye, nanjye mba numva iyo filime itari buryohe, itari buryohere. Abana ndavuga ni muyikuremo, nimba atari siniya wayisobanuye muyikuremo kabisa. Siniya ku ifarashi. Yubahe kabisa. Mumwemera. None Kiroso, nagira ngo nkubaze ikindi kibazo. Duheruka guherukana kumva n'inkuru yawe, hari umukobwa mwakundanye aguterera ivu uramukatira, none kugeza ubu mu rukundo uhagaze gute? Sha, kugeza ubu mu rukundo mpagaze ndi nyakamwe, mpagaze ndi nyakamwe. Abakobwa barambwiranye, nta mukunzi mfite ubu ngubu, ndi ku Kukubwira no isoko. kuvuga iki? Kukubwira no kuvuga iki? None se iyo utetse umukobwa umwe uyu munsi akakwanga, wajya gutera ivi akaguca Kandi nzi amazi. ko uri umukiriya wazo. Wapi. Ahubwo se ni iyi? Barambwira. Ni iyi se? Ntabwo nzizi. Oya, kuvuze ngo wapi, uri umukiriya wazo, ni iyi? Oya, ntabwo ari uwazi, yabihakanye. Ndayakanye. None Ndakuzi wowe. Urashaka kutubwira ko kuva wa mukobwa mwatandukana nta wundi mukobwa urabasha kubona kugira ngo mwake urukundo cyangwa se kugira ngo mukomezanye inzira z'urukundo? Hari Fani wanteye indobo, hari Samantha waje Nyuma arankinisha. yabo nta wundi urabona? Sha, ntawe rwose. Ahubwo umukobwa ufite gahunda ze twikundanire, kuko Ariko ndumva nanjye abakobwa muri nanjye hanze ndumva mfite emotion noneho. Wowe ufite Nagarutsemo. urukundo? Ndarufite. Rwa nyarwo se oye? Ni ukuri, ahubwo ruri ndumva rurimo runkirigita. Rurimo ruragukurura. Rurimo rurangurura. Uzi inyota mfite rero y'urukundo? Reka mbwire abakobwa rero, nimba abakobwa bakunda ikiroso, muri kureba ikiroso cya kiroso muri hehe ngo kiroso ko ari single muri iyi minsi? Rwose kabisa. Ahubwo mvuze ibyo bintu nibuka kaka hejuru, we hari umukunzi ufite? Mwana, yaretse ibyo bintu mukazabimbaza Ariko ubutaha. abasitari kuki mutumye kuvuga niba Oya. mufite abakunzi cyangwa mutabafite? Ibyo bintu waza Nimba unatendeka ubwo amenye nyine uko byifashe, uvuga uti ndamufite cyangwa simufite. Nzababwira, yewe nzababwira. Nawe bazakubwira ngo nutinde. Oya, ibyo babwira nawe wabaza kirose, niwe yenda bavuga ngo baramubwiranye Ahubwo kandi ni umukiriya wazo, sibyo? Kaka, ahubwo Uba muvuga ibintu ngo byinshi n'iki. Kaka, ndashaka ko wowe ufite ntuzigera kure. Inki? Ah, nimba navuga ko ari ijwi cyangwa kaka ni promoter, navuga ko ari promoter. Yego. Rwose uzajya ubwira abantu ko Kiroso ari ku isoko, ari gushaka umukunzi. Umukunzi. Ariko Abafite gahunda ariko bataza kunyinisha. Abakunzi ni benshi. Ni ubusa umugabo agukunze ntabwo yaba ari umukunzi. Yes, we uwo ni umufana, ntabwo ari Uyu umukunzi. ni umufana. None se erega iyo uvuze ngo umukunzi, ntabwo uzi umukunzi uwo ari we. Umukunzi ni umukobwa. Umukobwa tugomba kuzakundana, tukabana, tugakora ubukwe. Si ubundi bahere kuri uyu munyamakuru. Ah, Uyu munyamakuru? utazarenga umurongo. Baramufashe ejo bundi, bamutereye intuza se ntareba. Mutarenga umurongo. Bamuhambitse intuza, Kiro. bamutereye ivi ndeba. Dukomeze mutarenga umurongo. Ikirori cyawe nakije bamishyize hanze. Ndagira ngo rero mbabaze hagati yanyu inshuti mufitanye, ntabwo ari ubwa mbere mbasanganye, inshuro nyinshi muze kubabona. Hagati yanyu ko muri babiri mwahurijwe n'iki cyangwa muhuriye ku ki? Mu bucuti bwanyu buri hagati yanyu, ni iki kintu kibahuza cyane kenshi? Wenda reka ikintu gisubize. Kaka ni inshuti yanjye, akangira inama mu buzima bwanjye bwa buri munsi. Ureke n'uburaya. Oya, ntabwo ndinda, ntibyambaye, ntiwabibonye? Ntabwo mbizi. Ntabwo ninda rwose, kandi urabizi ujya ungira n'inama ati ibintu by'abakobwa baza bakwishanya, bakubeshya baki, ati bireke. Inama zitandukanye. Akazi kenshi ambwira ati ngwino tujye mu kazi, yandangira akazi. Ubwo urumva ni inshuti yanjye, duhurira muri filime ahantu henshi hagiye hatandukanye. Ubwo urumva ni inshuti yanjye y'akataraboneka, niko nabivuga. Mani, icya mbere ni akazi. Icya mbere ni Sibyo? akazi. Icya mbere ni akazi, ibindi biza nyuma. Wowe uzabanza ukora akazi, n'ibyo byo kuvuga ngo arajya mu hariya ngo urashaka umugore cyangwa urashaka umukunzi. Umukunzi uzavamo umugore. Uzavamo umugore, wowe banza ukore ikofi, sibyo? Abakunzi bazizana. Wowe banza ukore ikofi, ntabwo uzamenya ntufite abafana. Ariko Tuzi ko ufite abafana. Wowe banza ukore ikofi, uko ufite abafana n'abakunzi cyangwa n'abagore, dore gahunda rero ni gutya. Ni hejuru. Ni hejuru. Ariko abo bazaba baje kurya iyo kofi, ntabwo bazaba baje Oya. gukundana nanjye. Erega nta muntu wagukunda, mani, nta Kubera ko kintu ufite. Ndetse ubundi se ndagukunda mani, kereka mama wawe wenyine wagukunda. Akira cyakoze ubwira. Kereka mama wawe wenyine wagukunda. Kaka, Yes. hari akantu najyaga nkunda kukubona kenshi utari wenyine, sinzi impamvu uyu munsi noneho uri wenyine. Ujya ukunda kugira ba bantu baba bari inyuma yawe, navuga bodyguard, reka mba ariko mbyita. Uyu munsi kuri wenyine byagenze bite noneho ko nta muntu muri kumwe? Ahubwo baramukubita nawe, urumva wahenze. Babanje gusaba uruhushya. Nanjye ariko nabivuze mu kinyabupfura, navuze ni kuki uyu munsi uri wenyine, nta bagonzi ufite uyu munsi, byagenze bite? Ese ni musanze mu rugo? Ariko no mu rugo hari igihe baba bahari, ndabizi neza, amakuru mba nyafite. Ahubwo nahageze Warebye neza se? bahari. Oya, warebye neza? Narebye. Oya, ushishoze urebe n'inyuma yawe, urebe hose. Oya, ntabo, kubera yuko Ariko ntabwo bari kuri kamera. Muri ka kazu ko hejuru gutya ko hejuru y'igipangu, nta muntu wabonye wari wicayemo. Ndashaka kumubaza impamvu nyine batari kumwe hano kuri kamera. Mani, ntimurebe umurongo. Musanze mu rugo, sibyo? Nibwo nari nkiva no gusenga, sibyo? Nibwo nari nkiva mu gusenga, mbona Kiroso araje, arambwira ati, ambwiraho make, nawe ati ko mama ubu ntunguye nta kintu mwananteguje, nta kintu mwanambwiye, gusa ko ari inshuti yanjye nk'uko wabivuze. Kiroso ni inshuti yanjye. Namugira inama, nawe yangira inama, ariko namubwiye ati ibintu Kiroso, abakobwa bari barimo bamukunda benshi muri iyi minsi. Bitewe n'umukobwa wamutereye ivi barakura. Ese mana, bakurabije gute n'iki cyanwa? Yewe rero nanjye. Jewe ntabwo mfite, sibyo? No, wowe warabubuze burundu. Hari abantu baba barabuze. Ari abakunda ubwanwa, Kiroso arahari, ari abadakunda. Se ubundi wabana nkaguhera, reka maze nkubaze. Oya, mutarenga umurongo hano. Ntabwo ndenga umurongo, sibyo? Yenda teka wowe nkubaze, uvugira abandi bakobwa mugenzi wawe, bagenzi bawe, sibyo? Wowe ukunda umusore ufite ubwanwa cyangwa ukunda umusore udafite ubwanwa? Ufite uburi buke buringaniye. Buke buringaniye. None wowe ntabwo ufite. Warebye Kiroso neza. nawe arakabije ubwo rero. Arabatse kugabanya bisabye. Oya, ahubwo njyewe Gabanya nukora umva bisabye. mpora muri salon, sibyo? Uhora wogoshe. Mpora nogoshe, iki ntabwo cyari ikibazo. Aradutuburiye. Oya. Muntu ukurikiranye Kiroso Filimi TV, murebe uno musore niba koko yogosha ubwanwa buri munsi, Oya. cyangwa se ameze nka ba bandi. Oya, kogosha bwo mpora nogosha. Ubu ahora muri salon yogosha ubwanwa. Ariko reka mbabwire. Ntimumurenganye. Reka nkubwire, Sandrine, nubwo ngiye kubivugira ahangaha, ngiye Oya, nta kibazo. kubivuga. Bifite. Kaka rero nawe. Nturenga umurongo. Kaka nawe amereye nabi Yaka n'umugore we. Gute? Ari kumurya- Ariko wa ari mugani kumutereta. wa mugani, ayo makuru narayumvise ngo Kaka sinzi na Keza bimeze bite ubundi? Ehe, ejo bundi yamukoresheje na anniversaire. Ayikoreshereza nde? Keza. Ubwo rero nawe umbwire. Ubundi reka mbaze Kaka, hagati yawe na Keza harimo ikintu, kuki buri munsi yakagufata? Ndashaka ngo kugaragaza icyo kintu kirimo. Mbese ntumva ko nyine hagati yanjye na Keza harimo ikintu? Ni Icyo igiki? kintu. Eh? Ni igiki kirimo? Kuko hari ubwa mbere. Ubwo se ntabwo ucyumva? Ubwa mbere waravuze ngo yakagutwaye umufiancé wawe. Mwarabibonye, sibyo? Narabibonye. Yego, ikibazo cyanyu rero mubaza n'ibintu mwabonye, sibyo? Nyine tuba tugira ngo tumenye amakuru neza, utubwize ukuri impamvu byabaye, nawe niba ari Ariko impamvu Yaka ni inshuti ushobora yanjye. gutwara Kaka. Yaka ni inshuti yanjye kandi yakagiye kujya muri Amerika, sirirwa ababwira. Niba ugiye gusiga None se umugore we? nimba umugore we, nimba yakagiye kujya muri Arimo Amerika, ashaka guprofita ngo amusigarane. nimba umugore agiye kujya muri, umugabo yakagiye kujya muri Amerika, sibyo, hakaba hagiye gusigara umugore we, kuki atamujyanye se? Ahubwo kandi Yaka turi inshuti, sibyo? Ahubwo se wafata wa mugore wa Yaka nkamwiyegereza, sibyo? Nawe ukazamusigarana. Ikibazo ntabwo ari ukumusigarana, ahubwo ni ukugira ngo mwereke umurongo agomba gusigaramo, sibyo? Mugire inama. Ni ukumugira inama ya Ariko kigabo. Reka ndi umubyeyi. Ku muntu uzi kureba igara rya Kaka cyangwa irya Yaka Umugore w'inshuti yawe urumva wamusigarana mu buhe buryo? Ni umugore w'inshuti yanjye, sibyo? Uzamusigara. Ni ukumuba hafi. Oya, ni ukumuba hafi, sibyo? ni ukumuba hafi, sibyo? Ko ndi na single nanjye, sibyo? Babyumvise. Nanjye ndi single. Arabivuze. Hari umugabo wigeze kuvuga, sibyo, nimba ari siniya ku ifarashi wabivuze, ngo ni single pay, ngo ni single me, bavuze ngo ikira. Single peri. Sinzi ukuntu afite umwana, sibyo? Siniya yavuze ko afite umwana yabyaye Ako hanze. kantu. Siniya yavuze ko afite umwana yabyaye hanze, ariko umugore, nyina w'umwana ntabwo amwemera, sibyo? Icyo kigo nayo nigeze kugitanga. Nimba bamwita ukuntu umugabo yitwa. Ngo ni Mufiyeperi. Ni umufiyeperi, wow. sibyo? Nanjye jyewe ariko ntabwo umufiyeperi, ariko urumva, We sibyo? nta mwana uragira? Man. Cyangwa aracyari mu Ni garçon. Abana Ni garçon fo. Oya, umva man, nanjye sibyo? Okay, reka. Gusa abana agiye nkunda Ariko abana, nanjye ni sibyo? uko. Nanjye ngo Ikintu cya ni mbere nkunda garçon fo. abana. Nkunda abana, ariko umugore wa Yaka nzamuba hafi, sibyo? Murabyumva nyine. Reka twizere yuko wenda nibikunda Yaka natagukura Naye nzaba- ikagira amahane cyane, nugira amahirwe. Ni inshuti yanjye. Oya, Yaka ni inshuti yanjye. Umuntu uba inshuti y'umuntu ku mugore. Man, sibyo? Nk'ibyo bintu bumubwira ni ibiki? Nanjye nzabacunga. Ndetse ubu sinamufatanye Nanjye nzabacunga. Ariko nanjye kurenga umurongo. Okay, noneho muri Yanigaruye noneho deje. tugeze, turi kugana ku musozi w'ikiganiro, nagira ngo mbabaze ikibazo cya mirongo, kuko mwicaye aho ngaho, nagira ngo Kaka ugire ikibazo kimwe ubaza Kiroso, Kiroso nawe agire ikibazo kimwe akubaza, ubundi dusoze ikiganiro musezera abakunzi banyu n'abafana banyu. Kiroso, Gira ikibazo ubaza Kiroso. Reka mbaze Kiroso. Eh, Se Kiro, ko watereye umukobwa ivi akaguca amazi, yaguciye amazi cyangwa ntabwo navuga ngo yaguciye amazi? Watera umukobwa ivi bamwita ngo ni Fanny. Fani. Watera umukobwa ngo Fani, wamutereye ivi, ariko biriya ntabwo naguseka. Biriya ntabwo naguseka kabisa. Abagabo bose biriya byatubaho. Ibyago bihura n'abagabo. Ariko njye ntabwo nabikora man, biriya buriya ntabwo nakuboneye, sibyo? Isi ni ishuri, buriya ibyo wakoze byakubayeho, ntabwo njye biriya byambaho. Buriya nyine kuva byarakubayeho nakwigiyeho. Wamutereye ivi wa mukobwa arabyanga, ahubwo yumva ikibazo ikibabaje rero kuko ashobora kuba yarakwanze akazabura n'undi. Ndagira ngo umubaze ikibazo, ntabwo uri kumubaza ikibazo. Mubaze. Mubaze. Ikibazo. Hari ikibazo wabuza Kiroso, ni ikihe cyane cyihariye? Mu buzima busanzwe ufite umukunzi? Reka nawe ndi kuvuga ko bambwira wabo. Nta bakunzi ufite? Nta mukunzi ufite. Noneho kiro baza kuki ikibazo cyane. Kaka, nagira ngo nkubaze wenda, ni iki gituma ushaka kuba wakurikirana Keza cyane, ukaba washaka kuzamusigarana yakagiye hanze, cyangwa n'ubu agihari ukaba uri kumukurikirana cyane? Okay, impamvu rero icyo kibazo mbajije, ikibazo cyoroshye, ntiwakwiriye ukinambaza, wari kumbaza ibindi, sibyo? Ko uruvuga ngo Keza ni umwana, ni umugore wa Yaka, ariko ni umwana mwiza, sibyo? Ni umwana mwiza rwose. Yaka kandi ni inshuti yanjye. So inshuti yawe, tuvuge urugero, ndwaye nkajya mu bitaro, ntabwo mu rugo iwanjye ntabwo wagenda ukajya, mfite umugore, sibyo? Aho ntari ntabwo wahaba. Ni kuri inshuti yanjye, aho ntari ntiwahaba. Rero se nimba umugore Yaka agiye kugenda hanze ntamujyanye, urumva ndi inshuti ye, ninde wamusigarana se? Ariko uri kubica ku ruhande, kuko mu bushize hari ikiganiro wakoze uri kumwe na Yaka, noneho ubwira Yaka ati: "Nanjye nzakwitura." Ariko noneho ikindi nanone mbona ikiganiro utungura Keza muri anniversaire, noneho Yaka atabizi, araza aranabafatana muranaserera, ntiyamenye uko ni iki cyatumye ufata icyo cyemezo cyangwa uwo mwanzuro wo kugira ngo utungure Keza muri anniversaire yiwe Yaka atabizi? Oya, yakayikundira agacupa, murabizi, sibyo? Yakakunda agacupa, ariko nari nzi ko abizi, yabivuganyeho n'umugore we. Njyewe nagiye nk'umuntu ugiye kubasura, sibyo? Ariko nitwaje iki? Impano. Impano. Ubwo rero nasanze adahari, ubwo ibyakurikiyeho ni biriya nyine. Gahunda zawe zari zateguwe. Njye none se ubwo nari kubisubizayo? Njye niba najyanye cake, sibyo, nkasanga umugabo adahari, ndetse mubwira kandi nta n'ibintu bikaze, twabikoreye ku mugaragaro se, mwe ntimwari muhari? Oya, nibyo. Twabikoreye ku mugaragaro, ndavuga ati: "Rero ntabwo nabisubizayo, ngwino tugakate." Yenda umugabo yaraje yinywereye, n'ubundi mwarabibonye. Mwani mwa abanyamakuru mwe, hari ikintu muba mutabonye buriya. Murakoze cyane. Noneho ndagira ngo rero tugane ku musozi. Ndagira ngo mugire icyo mubwira abafana banyu n'abakunzi banyu, mugire ijambo mubwira abakunzi banyu bakunda kubana cyane. Ya, abakunzi bacu, abakunzi ba Kiroso muri rusange, abakunzi ba Kiroso Filime TV mwese, mbere na mbere ndabashimira kandi ndanabasuhuza cyane, mbabwira ati: "Mujye mukora subscribe nk'uko muba mwabikoze, mudahwema kudukurikirana umunsi ku munsi." Kandi ikindi, inama zanyu n'ibitekerezo byanyu turabikenera, kuko ntawigira ya. Hejuru nawe usuhuza abafana bawe, unagira ikintu ubabwira. Mbabwire ko iki? Ndasuhuza abasobanuzi bose, nkasuhuza n'abakinnyi ba filimi n'abahanzi. Abandi batari abakinnyi? N'abakiriya bawe. N'abafana. Hari n'abantu bari i Burundi. Bavuga he? Hejuru. Umviriza, ndakubarira. Ngiye kuguha, ngiye gutohoza inkuru yose mu gice, ndayikubarira. Imbarira. Sibyo? Imbariraga. Hari abantu bari hakurya, sibyo? Hakurya iriya. Ndabasuhuje nawe. Ndabasuhuje N'abari muri mwana no muri Amerika barahari. Ndabaraba. Oya, n'ibindi birahari mwana. Ndabaraba. Oya, n'ibindi biba bihari mwana. Kaka hejuru rero, nk'uko mubibona, ameze nka Yaka n'ubundi. Nawe ni kimwe, bose ni kimwe. Ntabwo ashobora kureba ikiganiro adahagurutse, ariko turabashimira cyane kuba mwemeye kuduha ikiganiro. Kiroso, turagushimiye cyane. Abakoze cyane n'abadiaspora muri rusange kabisa. Kandi tubabwira gukanda Bubahwe. subscribe kuri Kiroso Filimi. N'Abarundi, murakoze cyane. Kiroso Filime TV.